Ibihe byiza nshuti muteze amatwi ibiganiro bya Amashyi Yose. Uyu ni wa mwanya mwiza tugiye kubagezaho amakuru acukumbuye kandi akoranye ubuhanga. Ikirenze kurushaho ni uko amakuru tugiye kubabwira yizewe, noneho byo bya nyabyo 1000%, aya arizewe. Ngira ngo ibi bintu byari byarakonje cyangwa bisa nk'ibyihoreye, abantu barabyihoreye batakibivugaho, ibintu by'abanyeshuri batasubiye ku ishuri nyuma yo gutsindwa ikizamini cya leta. Ariko ibi bintu byaje gusubirwamo nyuma y'inama yahuje ubuyobozi mu nzego zishinzwe muri Minisiteri y'Uburezi. Barateranye bakora inama, bemeza ko umwana wese wavuye mu ishuri nyuma y'uko atsinzwe ikizamini cya leta agomba gusubirayo. Bemeza ko umwana wese utazasubira ku ishuri nyuma y'uko atsinzwe ikizamini cya leta bazamujyana mu igororero, ubwo azaba yarabaye inzererezi. Mubyumve neza, umwana wese utarasubiye ku ishuri cyangwa udafite ikintu kigaragaza ko hari ikintu ari kwiga hanze aha ngaha, akaba yaravuye mu ishuri nyuma yo gutsindwa ikizamini cya leta, turi kuvuga ku basoje muri tronc commun, yaratsinzwe ariko bigahita birangira yivumbuye ngo amanota 50% ni menshi, ntabwo nayabona, muri make bikarangira avuye mu ishuri. Inzego zarateranye zemeza ko hagiye gutangira imikwabo yo kubasubiza mu mashuri. Ubyanze cyangwa uri kubishidikanyaho bakamujyana mu igororero, akajyanwa mu nzererezi, ubwo nawe ngo azaba yarabaye inzererezi. Gusa mbere yuko nkubwira igitumye bagiye gukora ibi ngibi, ibuka ubanze kandi subscribe, ufungure inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona izindi video zacu muri rusange. Mu minsi mikeya itambutse, ngira ngo mwarabibonye, abanyeshuri nyuma yo gukora ikizamini cya leta amanota yabo agasohoka, byagaragaye ko umubare munini mwinshi w'abanyeshuri bakoze iki kizamini cya leta bose batsinzwe. Rero nyuma yo kugaragaza ko nyuma yo gukora icyo kizamini bagatsindwa, umubare munini w'abatsinzwe, 50% w'abatsinzwe bose ntabwo basubiye ku ishuri. Kandi murabizi ukuntu abari batsinzwe ari benshi. Niko rero guhita babibona nyuma y'iminsi, Minisiteri y'Uburezi ifatanyije n'ikigo cy'igihugu gishinzwe gusubiza mu mashuri abana barateranye bakora inama, bemeza ko buri mwana wese wavuye mu ishuri nyuma y'uko akoze ikizamini cya leta agatsindwa agomba gusubira ku ishuri. Bitabaye ibyo atasubirayo, bagafunga umwana cyangwa se bakajyana umubyeyi we, kuko ngo niwe uba warabimufashijemo. Aha ngaha byumvikane neza, umubyeyi bashobora kuba bafungana, umubyeyi nyine ushobora kuba wari ufite ubushobozi bwo kuba yajyana umwana ku ishuri ariko bikarangira atamujyanye. Ikindi kandi ntago bari kugorana, bari kuvuga ko aho abanyeshuri bagejeje aha ngaha, umwana uzasubira ku ishuri azahita akomerezaho akiga ahereye aho abandi bari bageze, kuko nyine bari kuvuga ko ibibanza byo ashobora kuba yarabyize, ye ni ugukora, ni ugusubiramo kugira ngo azabashe gukora ikizamini cya leta bakomeze bavanze. Ubwo rero abanyeshuri mwavuye mu mashuri, mwitegure, imikwabu igiye gutangira vuba aha ngaha. Ndaza gukora ikindi kiganiro mbabwira uturere bagiye guheramo, kuko hari uturere bagiye guhita baheramo twa mbere dufite abana benshi bavuye mu ishuri nyuma yo gutsindwa ikizamini cya leta. Wowe icyo ngusaba, banza unkandire subscribe, ufungure inzogera ku buryo ngisohora ikiganiro nkubwira uturere bagiye guheramo uzahita wumva nimba ako karere ariko uherereyemo, kugira ngo bizagufashe nawe kumenya uko uzitwara mu gihe bazaba bari gukora imikwabo. Reka rero dusubire muri video z'ubutaha. Njye wabagezagaho iyi nkuru nitwa MP Official, iyi ni Amashyi Yose. Ibuka unkorere subscribe, ikiganiro nimba kigufashije ukande share ukigeze ku nshuti zawe. Ciao ciao, dusubire muri video z'ubutaha.